icyubahiro n'amafaranga. Ntacyo byamarira. Nafite amahoro y'umutima, nafite amahoro y'umutima, nafite amahoro y'umutima. Nitwa icyarimwe gishya. Nkora akazi ko kurinda abantu n'ibintu. Ntago banzi, ariko igihe nikigera bazamenya. Tukaba duterura intebe, tukaba dushyikira hariya kugira ngo abantu nibaza ngo ujye wicarana. Bosi yawe yabimenyera? Bosi ntabwo nabashije kuvugana nawe, ariko nanabwiye umudamu we kugira ngo amubwire. Hari abandi se mudukwana baba babashije kuvugana? Twavuganye ntabwo baraza, ariko baraza. Hari abo twavugana. Na musaza we ndamutwaye inshuti byatari. Nuko nyine nawe si byaba ko bidateguza wajya utaba mu rugo. Ok, reka mufashe tujye dushyira intebe hano hanze. Icyaremwe! Icyaremwe! Sarimora! Icyaremwe! Vayo hano. Wagiye ushyiramo imbaduko. Mbo, nashaka kukubwira ngo uyu ni umukozi mushyashya twungutse. Yitwa Jean Baptiste, azajya akora akazi ko mu kamasuku n'ibikoni n'iki. Ubwo rero nari muzanye Jean Baptiste. Karame. Uyu nawe yitwa icyarimwe gishya. Icyarimwe. Ntabwo twasuhuzanye Jean. Yego. Ariko niba mwiza. Ibyo ntacyo bimbwiye ibyanye, nagira ngo mbabwire icyo buri muntu uwo ari wese hano agomba kuba cyo. Icyarimwe rero uzajya mubana muri ino nzu. Jean Baptiste, icyarimwe aze kuguha karibu akwereka uko icyumba kimeze, hanyuma mujye mubanamo. Harimo uburiri uzajya aryamamo. Ntabwo mbabahutse, ariko mu by'ukuri njyewe nijye wabanje hano rwose. Nkubireba n'ibikote n'iki, ntabwo naraye n'umuntu ufite umwanda. Sinakiraje. Noneho hano warahaguze? Ntabwo nahaguze, ariko ntabwo umenyereye kurarana n'umuntu pe. Ariwe, ntabwo umenyereye kurarana n'umuntu ku buryo nkuzanira umukozi wanjye nurangiza uvuge ngo ntabwo ndarana nawe. Utanga amabwiriza iwanjye se? Mbabarira rwose, nanjye ndabisabye. Ushaka ahantu arara cyangwa se niba utari kubyumva, ngewe unshakira aho ndara we arare mahantu, ariko ntabwo narara n'umuntu rwose. Papa wihute mani, Mabuja, haguruka uduhereze mani, turi kwihuta. Ntabwo se mwamvuye. Ntabwo ukira bizakugora wowe. Uhagurutse ukaduha ibintu tukigende. Rose, murabona hari ikintu kirimo. Ko wamunganye? Nta bintu birimo. Byagiye heza? Sibariyo, bariya bahungu baje bakanyiba ibintu byanjye byose bakabimara, barangiza bakanankubita. None se abo bahungu ni bande? Ni bande se? Si bahandi se bari babiri baraba barayepfo, abandi basigaye biba banywa n'amatara. Baje muri yo barabitwara byose, hari n'ikintu na kimwe batsigiye. None se Mabuja, ni ba Sharoma?
Ubundi se ko ubundi ijoro ryawe ari hanze ubundi uyu nguye mubuza kuryama gute kandi urara hanze ugomba kurara uri umusecurity n'ubu no kugira ngo uharyame no buryo bwo kuruhuka nabwo kumanywa kandi yaba yagiye narara n'umugabo mu nzu ko kuvubya bitane no ubwo nabwo twaba tubana duhuje none ngo ubu umugore munkuzanira umukozi w'umukobwa oya nabyo nabwo ndageze igihe ari ikintu duhuje nacyo burya rero reka nkwereke ngewe utabwira ngo wenda ngo nitwaye nawe nararimo ngewe ariko cyarimo urimo kugenda wizamura ariko se ubu kuba mvuze ngo sinarana n'umugabo n'iki kibazo kibazo urimo kwizamura ku buryo ijambo ryose itegeko ibwiriza iryari ryose ntanze usigaye wanga kubyo ntabwo ngenda byanze karara mu rwose mu mushyiremo ariko nge sindi burayemo ntabwo narana n'umugabo mugenzi wanjye rwose ntabwo bishoboka ambo ndumva gahunda zawe zanze wanze kunyumvira ubwo gahunda ikurikira ni ukugira ngo ngiye kubibwira nde papa Sabrina ureze kwibonanira mu kanya gatoya iki se iki ntabwo byakunda ni ushinzwe bityo bana ngiye nsanze hano ntabwo byakunda shaka hano se dukoranye maze ageze mu biryo nawe ugacunga umutekano uzurara mu gikoni uzajya urya neza buri muntu arara ahakorera rero ibyo bwose aryaho nawe ni byiza ubwire ngewe ntabwo ibyo ngibyo ni wowe ukorera urumva wowe nuko yakuye igipangu ngewe ngo buri umwe arare uvugana kuri telefone wumva ibyo mvuga nanjye numva ibyo uvuga nibyo ushaka ntabwo mvugira kuri telefone niba ufite imbaraga se cyangwa se ufite ibihe ngewe urumva nazo kote rishyashya ko cyangwa zirimo ngiye ntabwo narara n'umugabo pe ntabwo bisho kuva ndi umwana ntabwo nararanye n'umugabo ngiye ntabwo nasinzira se ubwo kandi uzanyenera ujya ngiye reka gukina ko nzagukina n'ubundi ariko ntabwo narara nawe wishaka ahantu ushaka ahantu ugira ibyo wihendeka ni iki cyangwa bagushyire mu nzu ntabwo ntakibazo ntabwo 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 akari mu kazi ntabwo se ubwo urabyanze ntabwo ujya ibyakunda kabisa ese n'ubyanga biragenda gute karame dosinguye uwa mbere se ariko shaka nkubwo muba muri mu biki mwana amavide ibintu mwiza muri karitsiye ni ibiki wirirwa muhemukira abantu muhemukira abantu zambura abantu arase abantu nk'ubwo be buzabageza ku kimavi nahe narashe kabisa murakoze kumfasha ibiki tugufashe ikiza ko waruvuye kuri kujya kubiteza cyamunara hari nibyo mwene sose mana ntimukafatire umuntu furi nibyo mwene sose ikigaragaza se ko nibyo niki ni ikintu cyo tugufatanye ibyo muri kwa ntuza hacuruza reka kunkoraho se nyine reka kunkoraho reba ukuntu uri umusore mwiza ubwiza barabucuruza ukunda abasore bagenzi bawe se ubutangiye kureba ubwiza bw'umusore mugenzi wawe ibyo ntaho bihurira no kwiba amahoro urahoga bwarimo mwibiki koko kandi iranzi yanyu mwigize amabandi mwese natangiye kwiba nashona natangiye kwiba uwa muniyo mpamvu urimo kunyita umujura ba muri ruhurura se nakubwira kicare ngiga y'igiti nako ushobora kwicara hasi tushongere nkore hose nyine kandi ukamenyero yenze nyina manje rero nkukoze grafre kabona nawe tuzanye ko urimo uranyita umujura ndetse gato mavi niki sahira koraraga
bavuye nk'umuhekwa bwa mumuhe mu kiki koko nawe ahubwo shuti yanenze kutaniba no ko binongegera nkuru ndebera nk'ibintu ubukoze reba jambo niho urimo kwira inyita kabo oya nyine tugufatanya umuzigo uriya mukobwa mwari mwamutwaye ibintu n'uko urabihakana kuva mwaza mwikaritse nago muduhi bitotse ibitotse se ndara kuhejuru y'urugero rwawe nimo komanga cyangwa hejuru y'abati umuntu ajya gusinzira ukajya kumva gatari na kuruje ugasanga bikuguye hejuru umuntu yazana abacapa murebye nabi ejo buri ntago waje no mu muganda umvise ko mudugudu ari mwebwe ari kuvugaho na police muganda rero mavida adahari ntago bakora nge n'amakora inama y'umuntu inama yabaye mu mudugudu uyu muganda urangiye uziko ari mwebwe bavugagaho gusa nta bandana abandi se bavuga saba ngaho se hari umustari uturusha muri karitsi ubusare wo kumujura saba uyu mujura burumwa umustari mu bintu bye kandi mane mujye mufata umuntu urumva mu mwuhere cyarice urumva twabaye turi umujura ziba mane ziba nimba nimo kuvuga ntenga amatwi urumva ikibazo cyawe urahubuka wagira ngo nakarubire kandi kumena amazi Charamu? Charamu. Charamu. Uyu mwanya upfuye uranutse. Uriki ni gute wankurana namugenzi we kubera iki gawe ndawara kumva mugenzi wa sumungu nkawe hari umugore ufite hariya se urara nawe tukaba tutabizi twembe mesi niwe hari umuhungu nkawe kuki wakurana nawe nanamubwiye ngo nza n'uwo mukobwa ngo reka nabyo ntabwo yabyemeye icyarimwe urumva uri iki ku buryo wifata imyanzuro yawe ngende bose mumbabarire ntabwo ari ukubasuzugura ariko ntabwo nari n'umugabo mugenzi wanjye kubera iki kubera ko ntari umutinganyi mbese muje gutingana cyane ukurana gusa wamuneye iki cyari usipo jirudia utaisoma namba unanisikia ubijanye n'iki nutisuro hakiri gutegereje ako ngiye rwose nabona na numugabo kandi ngiye nemeye yuko araramo nge sinanze kararamo ngiyewe nta kibazo nzanye n'ibyama kuri baraza ariko wowe aryamye nako narara n'umugabo rwose ntabwo bishoboka ariko se ubundi ko namubwiye yuko nubundi atajyarara hariya kwari uburyo bwo gutizanya icyumba mukaba muri mu cyumba kimwe ibyo byakunanira ryari ariko mutanaryamira kirimwe urusimbi ni aba ariye mu gikoni yabiriye akaza suraguramo hariya nakinguye umuntu ga haje ubwo bwanka hagiye ubwonko naho ho mugatumba kabo wo iminsi tumaranye urumva nakibura mu sister bara basore tubana urumva niwe amaze kumwiba nge nsanze arimo kurira hari arimo kuboroga nirukankana nabasanga ndabibaka ubuse umuntu ariba akiba atwara ibintu ahantu bibye umunye ndimo kujya ndimo kumuhungasa cyangwa ndimo namusanga hari acuruze narese ko bawo bafashe bari babyibye ni yena mabaso bahaye kugira ngo iko kitaro babiza nyango bazamusabe n'imbabazi akoroze ubikoreye uzi neza sa ko mbibatse mu mahoro ariko nawe ufite umutwe muni nagutekereza ubu ngo mbyatse musebe na shoromu barimo kunsekira ngo bitware mu mahoro cyangwa turabanje turagigirana ese undi wabataye ukwigendura nimba ari amabanda utari ibandi nimba utari ibandi wabataye kwa so kwa nyo ujuza nkugaburire wese kutumbye ndagira ngo uhunwe amazi ubusa we harimo iki harimo iki ibyiba izi nitaye zigezweho wowe uraho wabyimbye wagira ngo urwaye urushwe imuraho n'umuzi mu byo birabageza kuki zana hano uhura nabirabageza n'umukigira intwari muri mayibobo namwe mubibonye mwabyiye ukora iki usibye ubwanwa bwakwereye wenda wowe uravoma amazi unyise mayibobo ibigoramye imihoro ikora iki nase amavi abahungu bari abahungu mu bana baracyari mu rugo bari hariya bari imihanda nimba mumashaka mugende mu mare ikso ufite imbaraga genda urware nawe zana hano nimukigira intwari imani mu bintu bitabare ariko mu oya bicaye hehe kandi gutana nimugahubuke urangira hano ufite amaso genda ukoresha amaso ubumoka nk'ikibwana cyabuze icyo kirya nimye nda miwagira ngo arayiti
Karitsiye yapfushije rwose urubyiruko rw'Rwanda dufite ibibazo. Uyu bwanwa buri muvumbi. Genda kaje mu ruzi. Nimba ngo ufashe umwanzuro wowe ubwawe. Ufate umwanzuro hano wanjye. Oya. Simushaka ararama se? Nabyemeye. Nabyemeye. Hanyuma wowe. Hanyuma wowe. Kiri nzandariza. Kujyo saba umwanya wo kuruhuka uzajya uryama. Nishimiye mu rabyumva gute tukinama aho abantu. Oh duhina. Inama nuko mugomba guhuriza hamwe mugasangira icyumba. Ah wowe duhi inama yawe icyari. Ubu muntu umugabo? Wowe icyo kibazo ari nkawe kigwe wagikemura gute? Akundi. Ubyumvikane. Kare kose se. Kuki utuma mvuga cyangwa mvuga nabi? Agira ngo yumvishwe nawe nyine. So. Kubonira. Ndabona basanga afite impamvu. Yera ninya nanone kubyinjiramo nange kurarana buryo nange simbikunda. Ariko rero nuko bigomba kumera. Nawe uri umuntu cyacu utazi imico. Wagirije mpungenge. Nuko nyine nta kundi twabigenza agomba kubikora ariko ku bandi nkunda mwumva uretse ko ntabigugira aha ngaha. Aka kageso ko kunena nako ntago ari keza. Ntago ari keza rwose ko. Nese umuntu wese wamwikurura. Bazagira abamenyerane, bazamenyerana nta mpamvu yo kugira ngo ibintu byose umuntu. Sawa. Ibintu byose umuntu agomba kubimenyera. Turaza kubireba. Uri kwimana urakoze pe. Ni original. Isa yanjye bari bayitwaye mano. Ase kurimo kurira kandi ibintu maze kubikuzanira ubu biragenda bite. Mbona none mabi uzi ko bana nkubise. Uri ari mbari ngo sharamba nimbari yamfasha raniga mbura umwuka no kuvuza induru biranga. Uri yawe none wagira ngo burere bwe nibwo cyagira wamurereye kuciyo. Na kinyupfura gira. Ariko mana nyagasa nakonje Imana izaguha ibintu byose wifuza igwe guhinduka nawe. Nera neza nyine ibintu bya byose nimba biri ngo. Ntabwo se ubunamenya ngo kumubare warurimo. Reka kurira, reka kurira. Ibyo bintu byo kurira kumvikanye ko utagomba kurira. Ndoze ko hari mama ndatanu nga mbona sigaye mata. Oya, banyoye mata amwe n'akaji kamwe. Urumva kandi ibyo bintu nzabikwishyura. Nzashaka amafaranga nze nkwishyura ibintu bya bibi. Kana buriya wakoze ikosa. Urumva biriya bintu byo kuza umuntu ugatanga buriya umuntu agira uburenganzira bw'ahana urumva nago rero umuntu wese ubuseba iyo usanga bari baje kuduhe mu kiza cyangwa baje nko kudukubita urumva nawe wakoze ikosa ku ruhande rumwe bari bafite umujinya urumva n'abantu nyine bumva yuko uri mu makosa bagomba kuguhana nawe ubutaha ibyo bintu byo kuvuga ngo umuntu araje arakubaje ese bamavide batuye nawe umuntu w'ubunyerera wagira ngo ariya amavuta mabisi bwa ukavuga ibyo ntago ari byiza none se ntago ari amavuta mabisi nari nankuye ahubwo ni ukubera ko baraje barambaza ngo mubahenda bababwira nubwo umuntu yaza akavuga ngo mavide abahe none se kuki utabanza gutekereza ngo mavide arashaka uyu muntu amenye ahomba kuko n'uburenganzira bwanjye kugira ngo umuntu ansure cyangwa atansure uzi ibintu badukoreye bageze mu rugo bitekinze bite wakabimenye se ntabwo ari ngombwa ngo ubimenye umva rero nkubwire sibyo fide ibyo bintu wakoze ntabwo ari byiza nawe ujye umenya ko atari byiza niyo mpamvu baje no gukubita bakwaka ibintu byawe njye ndabizi imvune y'umuntu ahura nayo urumva kugira ngo atangire abone igishoro ajye kwiteza imbere urumva kandi no kwiba ntago ari ingeso twebwe tugira cyangwa nivuge ku ruhande rwanjye ko bariya abana bundi ntago namenya ibyo bibagenza n'ibyo bakora urumva ngiye kugira ngo nkwibe mba nabuze uko mba nabuze icyo ndye niba nshaka kugira ngo nishyire ikintu mu gifu urumva nazengera nkagwa igicuri hano twaje tuje gusura
uriya mukobwa wagize ibyago kandi muri bagenzi be ariko mwese buriya bijya bibaho umuntu aba ku isi akamera nk'akarabo karaba kagahunguka cyane rwose uwo muntu yaguye hanze y'igihugu cy'u Rwanda ariko nubwo yahaguye bwose mukaba mwaje muje kureba abasigaye mwese niko bijya bigenda mugomba kwihangana mukamufata mu mugongo natwe tukabafasha nk'abantu bazi yuko buri wese yandikiwe urupfu nubwo rudufata rwose rukaza rukatubiringitanya rukadutwara tugapfa tukibagirana ariko iburyo izina ry'umuntu ntago rijya ryibagirana kandi n'umuryango we ntago wakwibagirana igihe cyawo kitaragera bityo rero nk'uko muri abana bato mukaba mugira urukundo rwo kuza gusura mu mugenzi wanyu wagize ibyago nk'uku nguku habaho umubabaro hakabaho kureba mugenzi wawe ukumva guteye agahinda ntago bikwiye kugutera agahinda kuko mwisi twese dusiganirwa tuzava mwisi tukajya ahandi ku yindi si Imana iguhamagaye ntago ushobora kwanga kuyitaba kandi ntago ushobora kuyibwira ngo uyu munsi uyu muntu ntago yemera kukwitaba wa mana we Imana iteka ryose iguhamagara uravuga uti karame umwami wacu ikakujyana aho yaguteguriye kuzaba kuko n'ubundi twebwe turi mikungugu mu mikungugu turi itaka murindi iyo umuntu apfuye niko bigenda umubiri uhita uhinduka ugahindurwa mushya buriya twamukundaga twese twamukundaga ariko yigendeye tutari dukeneye ko agomba guhita agenda bityo rero ntago nabarambira kuba mwaje gusura abasigaye mwihangane musangire byose nabo mubafashe umufashe uriya mu mwana uko bishobotse kose umuryango mufashe uko bishobotse kose kandi njya kwiba nk'ubu ngubu wowe kugira ngo nkwibe aya mata cyangwa iji cyangwa amandazi nuko nabo nayagusabye mbere ukayanyima aho ngaho nkwereka ko ndi umuraratu ariko mbere yuko niba njye ndasaba wanyima kandi ubwo njya gusaba byanze ntabwo ari ukuvuga ngo ningeze inzara iba yanyuzemo pe n'ikindi rero umunwa wawe n'umunsi karitsira kuzi urumva uradudubiza byuvuga basi ubanze umiragure utekereze icyo ugiye kuvuga abagabo baze mu rugo bende kuduhanya kubera uriya mukobwa waje aje kutureba kandi ari amakosa yawe ariko se kurangira umuntu nta kunani ngize nababwira kuzi ko ngize mvuga ko muri abajura uze ko navuze ko munywa itabi uze ko navuze ko musambanya abantu ibyo ntabwo mbizi ubwo uwo munwa nyine wose umunwa ngayo magambo yamiraguri turehe nimba wayamira ntabwo wayamira ko wamaze kuyavuga ahubwo uzi ko wagira ngo nta bwenge ugira iyo umaze kuvuga ikintu urumva mbona mvuga ngo ufite umutwe mubi ubwo urumva iryo jambo waryibagirwa rero jya umenya uburyo uvuga amagambo urumva nimba dusambanya abantu se w'umuntu yari yagusaba none se kuki wishyira imbere ukagira ngo ni umukobwa nyine mu gihugu kandi nta basore badakubagana babyita gukubagana ntabwo ari ukora iki kunywa itabi nabyo ni ingeso mbi tugomba kurivaho ariko ntabwo ari ngombwa ngo ukore iki kandi ntabwo twiba ni amakosa n'inzara ituma umuntu yiba ngubu njye mfite ubuzima bwiza mbayeho neza nyuse n'aba niba kugira ngo bitagenda bite nyine nanjye ukuri ku mana nari nshya koza ubuzima none bwari burangiye nari ngiye kuhita mpfa uzi kugira ngo mbone igishoro ibintu nyine byantwaye byaramvunnye hafi no gusabiza nyimara kwiga hafi no gusabiza hano maze kwiga ufite ubwenge warabaguwa mbere mbura akazi mbura iki udufaranga umuntu watuma yarambwiye ati genda ushake ikintu nyine wimenye dore urabona ko ndavomesha na tuno tuntu nagiye nshyiramo nawe urabizi ariko ubu nari ngiye gusubira iwacu pe kuyisuka ikintu abantu bataramenya ubwenge bwo mu ishuri nubwo hanze biratandukanye ushobora kuba uri uwa mbere mu ishuri wava mu ishuri ugakenera kurusha abandi ubu se si wasanga umwana wazaga nyuma yanyu mwese uzi ukuntu cyakize reka kukivuga nabi gifite ubwenge bwo mu isi wowe wari uwo kwandukura ukanaboroga urumva ibintu byawe ngibi ndabizanye imana igufashe utere imbere urumva imana igufashe utere imbere ariko cyari bite
Bite. Kutavuga. Ese wabaye iki? Ndese ko igunza uranga. Ndetse wandetse ukesubira mu byo barimo ko nge nta kibazo nifite. Ndese ko wigunze wabaye iki ufite cyake kibazo si cyane. Twavuganye ko tuzatubwirana amabanga yose nta kintu tuzaduhishanya. Ngaho mbwira wabaye iki? Ni cyake kimwe kitumyuza kwigunga anga. Niba ufite ikibazo kimbwira ngiye nkimenye. None se nura muhungu se nuko akubapa kubwiye ngo zagirana nura musore nibyo bikurakaje bituma uzangaho uri gutane uzangaho wowe urumva wowe wabikubwira umva bishimishije wowe uretse ko muri kumfata nk'umusekirite ubazana umuntu hano w'umukozi cyangwa se uwo ari we wese wazana mu rugo hangaha bakabwira ngo muranye mutaziranye wabishoboye n'ese uragira ngo tumuraze ko n'ahandi hantu dufiteho kumuraza muraranye bitwaye iki Mwese njye nyine ndi kurarana n'umuntu ntazi gute. None ngiriye nabi se ninjoro. None se babaye. Nyine mba nagushimira gute basa. Nyine mbwira gushimira gute. Kuko unshimira kubera iki kubera nza nyi bintu se. Nse ni ngombwa ngo buri kintu umuntu akoze cyose abone amashimwe bamushyire hejuru. Nyine wowe nkawe umuntu wakoze urarigiye umuntu akora hari ikintu expecting none nge ndumva mva nakubaza numva nyine numva naguha iki niki naguha basi kugira ngo ngushimire icyambere nkoze ibi bintu kubera umutima warimo kunshira ubanza abantu tubana nibo banyamakosa ikindi nawe nta cyaha wakoze kibiranye no kuba bakwaka igishoro cyawe ngo usubire mu rugo cyangwa ubeho nabi kandi warimo kwiyoba Urumva rero nta kintu ufite nta kintu nkeneye ngo ukore cyangwa ngume mu kibe cyahindura nyine ntacyo byahindura icyo wama cyose n'undi amakosa nitwe twayakoze ahubwo ni njye wakabaye ndimo kuvuga tutubarire kandi ibi ngibi n'ubwo bizongera se kuri umwana mwiza cyane ni gute wisanze hari ahantu nyine ni gute wisanze uri muri bari abantu bafite bageranye n'imico mibi biba banywa amayoga basinda banywa amatabi gute wabyisanze mo kandi mbona uri innocent nese biragenda bite urahitamo gusezera akazi akuse icyari ikankubwira kurana n'umuntu kuvuga ngo murazanye uriya muntu afite ikihe kibazo se wabonye hari ikibazo hari ikibazo afite ku buryo wamwinuba cyangwa wamwine ntimurarane Ubu wahitamo kureka akazi ukajya hano hanze kwangara ubizi ukuntu ubuzima bugoye icyare. Wigire gutyo. Twavuze ko tugiye kuba inshuti nzaya nkugira inama nayo ngira inama tuganira ibintu byose. Ariko reka nkubwire. Reka kwigira gutyo udatuma amafaranga ugatuma byatuma anakwirukana. Hano hanze ubuzima buragoye. Ntawapfa kubona ikintu ukora. Byibuza ngaho uhari uvuga ngo hari uburyo nyine ayi support yindi ubona ku ruhande ukuntu nanjye turi inshuti. Ukabona aho uryama ukabona icyo kurya ukabona icyo kwambara bitakugoye cyane urabizi kwanga se ntago tugufata nk'umukozi tugufata nk'umwana wo muri uru rugo none rero ibintu tangiye kwigira urashaka kujyana hanze ku muhanda kwangara uramuhungu ntakina gutwaye mujye murarana mujye bakiri gushaka kandi hano zaba muraza niba bikubangamiye ngiye nzabikurikirana naba mushaka kandi hano bazajya baba muraza ariko mujye ataragenda Ndeka mujye murarana hari ikibazo hari ikibazo cyare cyane ariko nakuri nabi cyane ariko nawe usigare bize na buriya buri muntu akiri inkuru y'ubuzima abadakeneye kuhagira n'undi muntu wese wamenya uko abayeho cyangwa n'ubwo ari byiza kugenda ngo ukene nyine uratira umuntu wese ukuntu ubayeho cyangwa umubwira impamvu wabaye icyo uri cyo njyewe nisanze muri ubu buzima atari amahitamo yanjye atari uko binambereye kuko ntabwo bimbereye nakabaye ndi umusore urimo kwiteza imbere ufite akazi gahoraho ndimo kwibaka ejo mpanga kuzagira umuryango nkabaho nk'abandi basore bafite ejo hazaza ntarimo kwirukanka muri karitsiye ngo nibyo nkuko cyangwa ngo natwaye iki ngiye ku myaka yanjye 14 nigaga muri Uganda ndimo wa karindwi
Uganda. Umunsi ababyeyi banjye bazaga kuri urabizi mashuri bagiraga umunsi wa visite. Umunsi rero baje kuri visite. Bazanye na bavandimwe banjye. Bakora impanuka.